Afite abakinnyi bamuguye kuri iyo myanya, ariko we arifashe, agiye kubahengeka. Ntabwo areba ngo dukeneye iki hano kugira ngo dutsinde. Nibyo byishimo bya mbere. Twari turi he? Twari turi mu mahoro n'abafana bari barimo. Ubusa nibwo tujyanyeyo, ubusa sibwo baciyeyo. Umufana kugiye kuza hano nishyuye 300 njye kugira ngo ndebe ibyishimo. Ibyishimo ndabibonye se? Nibabanze batekereze kuri uwo mutoza. Kandi nanone iki cya kabiri, niba APR itekereza neza, nirebe umuzamu dufite. Ntabwo uriya muzamu Pierre ari umuzamu wo ku rwego rwo kugira ngo rwo gufatira APR. APR ni ikipe nkuru, nayo yagakwiye kubireba neza. Nta muntu umutera icyugazi, nta muntu umupuresinga. Ba Dorufu, abazamu bahari ntabwo ntacyo bamutwara. Ntabwo ikibazo dufite ni ikinyamukuru. Umutoza nagenda arebe, nta pre-season gusa, bya pre-season byararangiye, cyangwa se afite ikibazo cyo kugira ngo cyo gusimbuza. Ashobora kuba atazi ibyo gusimbuza, ahubwo akaba agendera kuri 11, avuga ngo ndasimbuza ikipe ya mbere kiremo iya kabiri, ariko 11 akaba ntabwo afite, kuko ntabwo uzi isaha tuvugana. Nk'umukinnyi Pasi ntabwo bagakwiye gukina iminota 90 ngo arangize match. Hano abakinnyi nka ba Dawo afite inyuma y'ikibuga, ukuntu asimbuje, akoze gusimbuza erreur zikomeye. Afashe Togi, akuramo Mamadusi, ashyiramo abawinga, aracurikiranyije, afata abawinga abakuramo, afashe abataka abakuramo, ashyiramo abawinga. Yari yabanjemo abataka n'abawinga bafite. Ese iyo kipe izakina gute? Ikipe gukina buriya ni uko iba izi ifite umuwinga, ifite umwataka, ariko turakina nta muwinga, dukine dufite umwataka, dukine nta mwataka, dukine dufite umuwinga. Icyo kibazo niba abatoza baje kutwigiraho, bitwigiraho football. Ntabwo tuzi kwitegereza, tuzi kureba igenda mu kibuga. Sekiganda yakoze irihe kosa mu mushinzi? Sekiganda ko umukino washije yagakwiye gukina gatandatu ye, Dawudi agakina umunani. Ibyo bintu ni ikibazo. Mugende muri abanyamakuru mutugererayo, mutubwire be kutugira football. Murakoze. Umusaza, umusa, bimeze bite? Ndabona eba agahinda ni kenshi kabisa. Polisi iragusubiriye muri pre-season. Ntabwo mbyumva. Ubu polisi nshobora kukubita kabiri kwikurikiranyije. Ubonye uyu munsi byapfiriye. Umutoza arushije undi. Ni umutoza arushije undi. Ndasaba umutoza ewana ansabire umuzamu pe. Oya, umutoza nasoma umukino amenye ngo basimbuza ryari. Azasoma. Oya, arabanza arabona Pasi yananiwe, umukino wamunaniye, nahagurutse. Azasoma kangahe umutoza? Nasoma umukino. Buri munsi asoma imikino, buri munsi. Arebe ngo abiri gupfira hehe, asimbuze hakiri kare, sibyo? Urasimbuza minota ya nyuma, ibintu biba byarangiye. Umuzamu nawe ntabwo afite. Nta muzamu bafite. Turabura gardien pe. Jewe mu by'ukuri umva, njyewe ikintu cya mbere kimbabaza, kubera icyo umutoza atoza yicaye yaje mu Rwanda, yaje ku Piramide muzamu. Ikintu ari kuvuga, niba ndebye match zingana gutya za pre-season, ni iki kintu ari gukora kizatuma agaruka ku yindi mikino? Ntacyo. Atoza yicaye kandi tumuhemba. Ikindi kibazo cya kabiri, njye nibaza, arasoma umukino cyangwa ntawusoma? Uyu mutoza twaramureze, adutsinze kabiri, twamureze. Ari umujangwe. Umutoza twamureze ari umwungiriza wa Adiri, adutsinze kabiri, sibyo? Niba umutoza adutsinze kabiri, twaramureze muri APR, sibyo? Harimo abakinnyi bangana kuriya baciye muri APR, baciye mu irerero rya APR, sibyo? Bakaba badutsinze inshuro ebyiri. Muruzi ansinde. Tuzabatsinda muri shampiyona? Muruzi ansinde. Ni ikibazo. Niba umutoza wungirije adutsinze kabiri, yarungirije APR, sibyo? Yarungirije APR akaba adutsinze kabiri, si ikibazo? Ikindi cya kabiri, Omedi yakoze iki? Sibyo? Pasi akwiye gukina iminota 90, harimo abakinnyi yasanze muri APR, yego. Agahinda agahinda, natsinzwe na AS Kigali kuri penalty. Narabikubwiye 1-1. Ejo bundi narabikubwiye. Natsinzwe na Polisi ya Kenya. Imvura yaguye. Icyo nasaba umukoca wanjye, icyo nasaba komite yanjye, niko yapanga ibanza. Njyewe nizeye ko Piramide muri Champions League ku mahoro uzabanza agatsinda Piramide. Ibyo mbonye ari muri Pele Stadium, nta kibazo, ni ukwiga, ni amashuri, ni ikibazo. Sinarenganya umuzamu wanjye, sinarenganya umukoca, sinarenganya staff yanjye. Piramide zayitsinda ibitego 2 ku Mahoro. Tangaza. Njyewe iki uyu mufana wa polisi afana ikipe itagira izina mani. Wowe uri umupolisi ikintu nabwira ubuyobozi bwanjye, ikintu njyewe natangariza ubuyobozi ni uko tugomba gushaka undi muzamu. Umuzamu umwe ntabwo yakora kuri APR, ntabwo uriya muzamu tuzamujyana mu matsinda. Ibintu byose turimo gukora, ikipe imeze neza, ikipe yacu irirukanka imeze neza, ntacyo navuga ku ikipe. Noneho ubu ngubu namaze kuyireba nanjye mbona ikipe imeze neza, ariko mu izamu harava turashaka umuzamu. Abayobozi babyumve badushakire umuzamu usimbura mu kipe, kubera yuko ikibazo kiri mu izamu. Uriya mutipe arimo gukina wenyine akumva yuko nta wundi muntu wamwicaza agakora ibyo ashaka. Iki gitego cya gatatu niwe ugitanze. Umva.